aperi yari imaze kugira ikintu cya barabona kwizigira ro kuna mata cera ashobora kuba make w'umubyeyi akavuga ngo mu ijage y'amata kuko abana wenda ari batanu kugira ngo uresa mu gikombe reka shiremo agakombe k'amazi ibyo nukuyafungura ariko hari nicyo bita kugira amata umujago none ufite igikombe cy'amata none ukamena mu ijage y'amazi ibyo amata amazi amazi ari mu amata ntabwo ari amata ari mu apere rero nubundi gisivire ntago cyaburamo izakenera abantu bakoramo baba civile izakenera abantu bayifasha muri media abakenera no kubana n'abasivile izakenera kubana n'abasivile izagira role runaka n'abatoza bari abasivile n'imindi n'imindi n'abakenya bari abasivile ntago haburamo icyo kintu cy'abasivile ariko yari bo bagiye ku ruhembe noneho bisa naho yamata yakabaye apeli ya nyayo ya gisirikare ari ijaga ry'icyo gisirikare yamata noneho igisivile kikaba igikombe cy'amazi byari byarabaye inverse ahubwo igikombe noneho cyakabaye ari apeli cyaramata noneho ijage y'amazi igisivile ni ukuvuga ngo igisivile cyari cyadominye igisirikare cyari cyabaye cyinshi bababwiye bati rero umuramenye nigireyo umuntu uravuze bari kumwe ariko iriya message muramenye cya kabiri rero usibye iriya statement umwe mu ba generali bari bahari yabwiye CDS yavuze ngo afande ni umwe mu bari begeranye ati mu kwa mbere dukwiye gushaka abandi bakinnyi mukwambe apeli yakore izindi batungure apeli shaka kujya ku isoko mukwambe iramutse idakoze neza muri izi match ziri imbere kugeza mu kwezi kwa mbere kubera iki bisubiza igihe afande Alex yayoboraga apeli rero yigeze gukubita apeli bine yaramaze gusimbara niba nibuka simba ubwa mbere n'ubwa nyuma mutsinda apeli n'umuyobozi ntibizongera kubaho yabwirira Paris yamaze imyaka igera kuri itandatu mutsinda niki bashaka gukora ni niki cyabababaje cyane baravuga ngo twashatse gukora ikipe ikomeye apeli yari ikwiye ibihumbi 650,000 by'amadolari bingana na miliyoni 910,000 z'amanyarwanda mu kugura abakinnyi b'abanyamahanga gusa yasohoye hatarimo abanyarwanda hatarimo abatoza ndavuga rekrutoma icyo bita recruitment fees ntabwo mvuga imishahara yabo oya kuri aba batarasohora ngo agashyiramo imishahara ndavuga kwa kundi ugenda ukaba amasezerano n'igihe kingana iki umukinnyi yaguze wenda iyo ushyizemo abakinnyi miliyari irenga bakora ayo mafaranga bamaze kuyatanga mwari umwe bizajya ikubaza ngo tugutsinde bingahe mbere ko match itangiye yari narrative ubwo byatangiraga bazaga muri shampiyona dore ko ikipe yiteguye guhangana na rape icyo CDS rero yabazaga ni kimwe ngo arabaza ngo nubatse ikipe kuri miliyoni 150,000 z'u Rwanda cyagiye yaguze ba Ange na ba Manzi yego cyagiye na ba Jabel bamaze kurekura abakinnyi 16 agira ngo uko yakinaga ya kipe ya Adili yari yakoze imikino 50 idatsindwa uko yagenda uko yaryanaga kwirusi ya miliyari imbaraga yabande se sha yabishoboka bitakiki pebatswe kuri miliyoni 150,000 yakina neza kurusha ikipe yubatswe na miliyari y'amanyarwanda noneho bakabaza ikibazo kimeze gutya umukinnyi ari uniswani ubu nibwo atangiye kujya mu kimoko chairman ishari yapusaga umutoza ngo muhe umwanya yatanze itegeko ariko ntabwo ari uko yarushaga yunusi tugende neza tugende neza ugupusa ngo agaragare ko akina baravuga ngo impande nk'uko renza bikomojeho apeli ifite abakinnyi b'abanyamahanga bakomeye bavuze ko ari ibitangaza batatu barabati hari bemoro apamu asongwe muramwibuka yabaye nk'aba minisitiri ba kera arahari arahembwa yiyi baravuga bati hari ari muri pansiyo Godwin Odibo abamu bemora abamu asongo duhagararanye arandusha ibiro
afite inda nini cyane duhagararanya wa gatatu ni Chidebere n'Obodo baravuga ngo ubuza afongwe ubuza Odibo na Chidebere n'Obodo baravuga ngo nabawe ngabanyamaze umuntu bita Chidebere ejo ndi bamuhaye bakundi baraboneka bashyira mu mpande ahagaze neza nyina ari kureba na mwizaba karakarambura atambika mu rundi baridanze kubitaho isubira ku muri muhaye aha baravuga ngo uyu mukinyi yakinaga baravuga ngo abanagize ubwo abo ngabije na Victor kwemeka ntibaratse igitego muri no saison muri open play n'abataka aperkoze macenye ntiratsinze igitego muri open play kubataka bayo kuko igitego yatsinze ni cyaramine ba numero 10 mamikini abataka kuko ibitego babonye byamamadusi bya penalty quatre match zikurikirana ni gute tutaratsinze igitego muri open play kubataka bije habaye iki bakavuga bati ko hari amafaranga yagiye asohoka muri ekipe abantu ngo naba scout bagiye gushaka abakinnyi mu bihugu bitanu ngo hari umuntu akoze ingendo eshanu muri Togo muri Ghana muri Zambia muri Tanzania ndetse no muri Malawi ibihugu bitanu ati ni gute umuntu yagiye mu bihugu bitanu akaba nta mukinnyi n'umwe yakuyeyo akajya Tanzania mukamutegera akajyayo mukamutegera akajyayo mukamutegera bikarangira atazanye n'umukinnyi n'umwe wakuye bakaba ati harimo kudakoresha umutungo neza neza mwagiye muri turajya amafaranga ubu turimo turajya mu byatsi by'icyari byo shebi bira ashobora gusezerera ariko bagashima cyane by'umwihariko ikintu Chairman Ishari yakoze cyo gufata ekipe akayishyira mu biganza by'abafana ariko mu buryo bw'ikoranabuhanga akaba ati umuntu ushaka imyitozo ape ashaka kubona highlight umuntu ushaka amakuru ya ape arayibona line up za ape soka neza ku magrafike meza application za ape application da itunze aranze kandi ngo atwaye amafaranga menshi mu mugende ga anyways akavuga bati ari kuri application ofisi ya ape ewana barayitunganje uragera muri ofisi no kuganya n'abayi developer ibyo kwishimira baravuga bati kwikipe kwimoderniza donc tugeze mu kikoranabuhanga kugira ngo idatakaze icyo kintu cya popularity irimo byari biri mu nzira yabikoraga neza cyane aba bati hagatambwe pari raporo yaho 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 hagatambwe pe nibyo byakaba byiza cyane kuko umuntu akabyifuje ariko bizanozwa hari cyagaragaraga bakavuga bati nibishobora kuba umuntu kuko yageragezaga no kuba ikomeye mu buryo nyine igomba guperforminga neza ariko icyabaye nka icya fuelings ibintu byose hari hamaze iminsi avuga n'ubundi ibintu bitari byiza kuri team manager mwese murabizi yego ejo yari yongeye kwisiga amarangi nyuma y'igihe kirekire atayisiga kuri match za pe aramaje bati urishimye kuba ati manager yaravuga ati ndishimye cyane yaramukubise kwa nazi ndaje yaramukubise yaramukubise cyaje tubikora yaramukubise ari kugerageza kuza ari kutazamura ari kubaransa ariko ariko n'uburyo byavugaga yaramukubise amatama rwose yaramushwigiye yamukoze mu nsina z'amatwi ejo umwana yaravuze ati ndishimye rwose ndishimye icyabaye rero nkuko rugangura bivuga ngo uperereze ni kawaida jeshi ati butasi ni ni ibintu bizi ni n'ubuzima bwa gisirikare bo icyo bakora bano bana ari apeli n'abanyabwenge cyane bro bo bafata ibintu bakegeranya ugakora ikintu bakabika ugakora ikintu bakabika bagaceceka hakiba kiriya kintu cyampaga kuko cyari kibaye bwa mbere mu mateka ya apeli yego baravuze ngo désormais ahari tubiretse bigakomeza cause immediate ibaho usanga iyi kipe ibyo bita cause lointaine impamvu zigenda zisasirwaho ariko hakaba n'icyo bita umuyobozi mukuru wayo ashobora kuduhamagara akavuga ngo cause immediate ikibazo ntabwo ari iryo kosa wenda scandal ashobora kuzaba imbere akazabaza ikibazo kimwe ngo izi nshuro zose ibi byose mwari mubifite mwari muri he byagenze bikashoboka mfite n'amakuru y'uko bagiye no gusaka ishorongi kugira ngo barebe n'amandi makosa yaba yarakozwe wenda ibintu byinshi byavugwaga hari umunyamakuru mugenzi wacu Taifa yari amaze iminsi avuga ibintu ngo nyuma yabyo yagiye no kureba ishorongi gusaka ngo barebe nyine niba nta makosa yandi yaba yarabaye
no naho ikipe ikorera wibuke gusigara no mwanya wo kutubira ariko ya equivalence ya eta major yo murere yo ndabafite ndabafite bari abagabo barindwi banje ndabafite cyane karibo banje se muri rusange rero dusoza kwizigira byarangiye bavuze ngo nyuma ya makosa yose ntabwo ibi bintu ari ibintu twakomeza kurebera bahitamo kukuraho ubuzi bwari buhari basana ubundi utaratangazwa ariko uzatangazwa vuba ariko igikomeye cyane kuza kwabo kwari ugutanga statement kuvuga ngo niwe wakoze raporo yirukanye abakinnyi 16 reba yapanga 18 barati mwisubizemo icyo kimwe bamwe barimo bakimenyera vice player ya gisirikare wongere beseri ariko noneho inkuru mbi ku muntu wese umusivile waba wari uri guhahira muri APR mu minsi mike yishize amakuru mabi namakuru mabi uzana amakuru abera mabi abwa sinzira amakuru ufite avuna kavuna umwibanya ape amakuru ufite CDS kurusha ibindi byose no kubona ikipe ibagoye bari muri struggle y'urugamba bashaka kwiba ikirezi cyabo ikazagina nabibutsa izo mvune gushaka igihugu uburyo byabavunnye donc ni embleme ni nk'ikirango yagiye kubona abona babwira ngo twarasogorinze ngo tugire kubona ibonye kugomba kubirinda none umugabo nawe ariko abyuzi abantu bagatinya abasivile inama abanyamakuru bagenzi banjye n'abandi bantu bajya mukora ibiganiro ku ma YouTube my friend mbibabwiye mbere murebe APR my friend ibintu byo kubumbura ururimi ukaza wata kuko wishakiye ati iyi muntu wese arakubise APR umuntu wese arakubita abantu bafashe APR bayigira nk'akaderesi umwe aradunda agakubita ikasoni mwa